Noneho hongeye gushya haratokombera, aho Micky wa Regis yongeye kuza kuri The Choice Live mu kiganiro, agakubita akasamutwe, agashwanyaguza, akamena, akabomora, agahindanya ibintu, akabishyira ku rundi rwego, aho yavuze yuko uyu Regis, uyu wari umugabo we cyangwa benshi bitaga umukunzi we, yavuze yuko ngo ubushobozi bwe bujyanye wenda n'akabariro ko abantu babyumva, cyangwa ubushobozi bwe bujyanye n'agatege ko mu cyumba ngo bwari bumaze kurangira. Amaze kwivumburira ako gasore gashyashya ka gaporomota gashoboye gutsibura uncence, kakayihindanya igahinda umwoto, niho yaje kuvugira ati: "Uyu Regis ameze nk'igipine gishaje, kandi amapine ashaje nayahinduje amapine mashyashya." Ubwo urumva nawe nk'umuntu mukuru wahita wibwira icyo ibintu bishatse kuvuga. Uyu mugore ngo ni Micky yaje kugaruka kuri Regis, ye banamutindaho, aho bamwe na bamwe bagendaga bamubaza ukuntu ibintu bihagaze, update zigezweho kuri icyo gihe, nubwo agenda hirya no hino avuga yuko nta kibazo afitanye na Regis, nyamara ngo amazi si yayandi, ngo ni ukoga ngarame. Nyuma yo kubona ka kamiliyoni n'utundi dusago ku ruhande, akabona Regis nk'igipine gishaje, nyamara burya ngo nta kigeze kibihindura, kuko ngo yahuye n'ibindi bikire bifite agafaranga, biramuhindanya, bimwuhiramo uwo mufungo. Aho bamwe bavugaga bati: "Nase ko mama wawe ari we wakugabiye Regis, ibintu bimeze bite?" Agashwishwibiriza ngo ntabwo ari umwana mutoya, ngo ibyo byose azabyitunganyiriza, mbere yuko ngo kuri ubu ngubu nta kimuvomera utuzi, nandetse ngo nta n'udukwa musenyera cyangwa mutahiriza. Ibintu bye ngo babyaranye abo, ayo yamubonyemo nawe, inyungu yamukuyemo yo guhitinga no kumenyekana, ngo byose byarangiriye aho ngaho, ngo buri umwe narwanize n'undi ze. Iyi saga ni saga ya danger, yaraje irakubita, nuko habayemo abantu bakuru bakagenda bahindahinda, babigarukiriza ku ruhande. Ariko so ukuntu ino saga yari imeze, uyu musore ngo ni agaporomota, mbega niwe wasaga ngo niwe warushije Regis ku bintu bijyanye n'akabariro. Ntumbaze ngo akabariro niko katumye Micky ashobora kuba yatandukana na Regis, kuko ngo Regis ngo yari amaze gucika intege bifatika. Ubwo rero nk'umuntu mukuru nawe urabyumva, kuko iyo bavuze ngo gucika intege, noneho ku bijyanye n'akabariro, ibaze gucika intege mu cyumba. Noneho Regis, uyu mugabo ngo ni agaporomota, ngo ni mubyara we, kandi burya ababyara baranabyarana. Bamaze gukomfirima yuko ibyabo bishobora kuba ari urukundo, nubwo bagenda babyitarutse, umwe areba hirya undi areba hino, ariko bamaze gukomfirima neza ko ari urukundo. Ubu agaporomota niwe usigaye yivugana cyangwa yisasiye Micky. Micky nawe arimo aragenda asa n'uhishahisha ku ruhande, asa n'ugaragaza yuko ibyo bintu bidahari, ariko nyine abantu bareba neza n'amafoto agenda asohoka n'ibiki byose bisohoka, biragaragara yuko nk'umuntu mukuru yagira akantu atekereza. So Regis rero yamukoreye ibifatika byose, yamwubakiye ubuzima, amuhereza channel imeze neza, amusiga ku rwego rwo guhembwa miliyoni n'arengaho. Ubwo urumva rero nta kuntu atamwiryaho nk'umukobwa utarafata ku gafaranga, yamaze gufata ku biceri ibintu birahinduka, niko numva bavuga. So kora subscribe nk'ibisanzwe, mugiro update kuri update muri ino minsi igiye kubahata.